amategeko kuko asobanura icyaha cya genocide amategeko mpuzamahanga ndetse n'amategeko hano y'u Rwanda avuga ko genocide irangwa n'umugambi wo kwica abantu bomwe cyangwa igice cyabo bose cyangwa igice cyabo ubaziza ubwoko idini ibara ry'uhu cyangwa ubwene gihugu noneho ibyo bikorwa iki gikorwa cyo kwica hari n'ibindi bigaragaza genocide uretse kwica gusa bibiri muri byo icya mbere gushyira abantu mu mibereho mibi ugamije ko bazicwa n'iyo mibereho mibi icyo nicyo kinini ubona cyaragiye kiranga politique ya Repubulika ya mbere politique ya Parmehutu ndetse na politique ya MRND gushyira abatutsi mu mibereho ibambura ubumuntu ibatesha agaciro ituma bashobora kuba gupfa bazize ya mibereho mibi nicyo ngiye kugerageza gusobanura nifashishije ingero zimwe muri zo yego icya mbere dukunze kumva bavuga ko muri 59 tuzi ko ari ubwishanyi bwatangiye mu Rwanda ni nabyo ariko abantu bakavuga ngo umugabo witwa Mbonyumutwa wari umwe mu baparimehutu bakomeye yari muri komite nyobozi ya Parmehutu rwego rw'igihugu ko yakubise urushyi n'abasore b'abatutsi avuye mu isamu by'Imana ibyo ngo bigatuma kwica abatutsi bita bikwira hose mu gihugu ibyo ntabwo ari byo nubwo urushyi koko abo bantu barahuye yego ariko iyo tugiye mu nyandiko mu bushakashatsi dusanga guhera ku itariki 8 z'ukwa 7 1959 yego nuko uvuga ko hari hasigaye amezi 5 ngo mbonye umutwe ajye mu misa mu by'Imana itariki 8 z'ukwa 7 1959 uwari umuyobozi w'ishyaka rya Prosoma witwa Gitera yanditse inyandiko ayoherereza ababirigi bayobora u Rwanda n'u Burundi icyo gihe cyari igihugu kimwe yego noneho Gitera akababwira ko nk'umuyobozi w'ishyaka rya Prosoma abona mu Rwanda hari ikibazo hagati y'abatutsi n'abahutu kandi akongeraho ko icyo kibazo kizakemurwa n'imenwa ry'amaraso Gitera akabitsindagira ntibyatinze nyuma y'amezi abiri ku itariki 27 z'ukwacyenda 1959 yego ngo turumva ko turi muri politique Gitera nanone nk'umuyobozi w'ishyaka rya Prosoma akoresha mitingi ibutare ingoma atangaza icyo yese amategeko 10 y'abahutu uwo munsi anayasohora mu kinyamakuru cy'ishyaka rye yitwaga ijwi rya rubanda rugufi agaragaza muri rusange icyo avuga muri ayo mategeko 10 y'abahutu uvuga ko umuhutu n'umututsi nta sano n'imwe bafitanye ndetse umuhutu agomba gukora ibishoboka byose akanga umututsi akanamwigizayo akakoresha amagambo mabi cyane yo kuvuga ko ari nk'umusundwe mu mubiri n'ibindi hari n'inyandiko yavuze ngo kubana n'umututsi no kubana na kanseri mu gifu yego izo ni inyandiko ziriho zisohoka ku mugaragaro kandi gutangira kwica ntibiraba birabereka rero ko kwica biza bisoza iyo ngengabitekerezo y'urwango igenda ibibwa mu bantu iyo tugeze noneho undi mwaka waranze amateka y'u Rwanda mabi ni 1963 1963 nanone habaye urwitwazo rwo kuvuga ko agatsiko k'impunzi z'abatutsi bisi inyenzi kavuye i Burundi kagatera mu Bugesera noneho gateye mu Bugesera bituma ngo abantu barakara bica abatutsi abantu batandukanye harimo Gikongoro Cyangugu Kibungo Kibuye Ruhengeri n'ahandi ariko nyamara iyo nanone tugiye mu bushakashatsi nk'uko nari maze kubaha urugero rutoya ko Gitera yanditse mbere ko abatutsi bazicwa na mbere ko Mbonyumutwa akubitwa urushyi yego no mu Rwanda mu nyandiko za leta hari inyandiko zigaragaza ko na mbere yuko inyenzi zitera inyenzi zateye ku itariki 21 z'ukwa 12 1963 ninjoro ariko guhera mu kwezi kwa 9 inyandiko za serivisi z'iperereza z'ababirigi zagaragaje ko hari inyenzi zategura igitero bari babizi yego ariko noneho no mu nyandiko za leta y'u Rwanda icyo gihe ndabaha urugero rwa rumwe gusa prefecture ya Gikongoro ni yahanaga umupaka n'u Burundi n'ubu niko bikimeze kuko Gikongoro yari ifite igicumbi ubu cya Nyamagabe na Nyaruguru uwayoboraga prefecture ya Gikongoro muri 1963 Andrea Nyiramugaba mwumvise ko inyenzi zateye ku itariki 21 z'ukwa 11 na 12 1963 ku itariki 17 z'ukwa 12 1963 kuvuga mbere gatoya urumva hari hasigaye iminsi 6 Nyiramugaba yandikiye nka prefe yandikiye ababurugumesitiri bose ba prefecture ya Gikongoro
abagaragariza ko mu byukuri hari inama bari barakoranye ibabwira ko inyenzi zizatera kandi baha amabwiriza ko nizitera bazahita bica abatutsi dore uko yayanditse iyo baruwa Bwana Burgumestre nkurikije ibyo twavuganye mu nama iheruka umve ko bari barakoranye inama byerekeye babagira nabi mbasabye kumenyesha abaturage bose kuba maso no gushyikiriza Burgumestre umuntu wese ubuyera azwi cyangwa atazwi cyane cyane impunzi aho muhumve cyane cyane impunzi nuko bivuga ko impunzi zishobora kuba zarinjiye mu Rwanda kandi ntibyari by'icyo gihe agakomeza ati komene zose ziri ku mupaka zirusheho kuba maso tuzakora uko dushoboye tubatabari ku cyabatera cyose ariko namwe hagize ubatera ntimuzashidikanye guhera ko mwitabara ntimuzashidikanye guhera ko mwitabara nuvuga ko arabwiye uwo muzabona mudashaka mukeka muzahite mu mwica nicyo bivuga arasoza agira ati byongeye kandi muhumuriza abaturage kuko two dutero tudafite imbaraga nk'izacu umwe ko aravuga ibitera ziko bizaza barabizi Burgumestre utazahugura abaturage vuba kuri aya magambo azaba ari umugambanyi azajya mu gatebo kamwe nabo bashaka gutera azaba ari kimwe n'abaduteye byumvikane ko hano abaturage bakangurirwaga kuzica abatutsi igihe bazumva ko inyenzi zateye baturutse ku mpaka wa Rwanda n'u Burundi iyi ni inyandiko ya prefe dufite n'izindi rwose nyinshi dushobora guheraho dusobanura tugeze rero muri 94 nabwo muzi ko haje urwitwazo byo sinakera cyane byo kuvuga ngo indege ya Perezida Habyarimana ngo yahanuwe kandi ngo yahanuwe na FPR rero nimuhite mwica abatutsi kuko nibo banzi nibo bafatanya n'abantu ba Habyarimana narwo rwari urwitwazo kandi aya mateka tugaragaza ko yari byateguwe mbere cyane turaza no kubigeraho dudusoza ikindi hano nababwira murumva icyambere nshimangiye nuko ubwicanyi bwose bwakora abatutsi bwabaga bwateguwe na leta kandi byakozwe mbere ikindi cyaranze izo politike zombi politike yo kubwa Kayibanda igihe Repubulika ya mbere igihe cya Parmi Hutu ndetse na MRND ku gihe cya Habyarimana ni kwimika ingengabitekerezo yo kuvangura abana abanyeshuri mu mashuri no mu kazi hashingiwe ku bwoko abatutsi rwose bakigizwayo reka mbaho urugero rumwe rwibaruwa yanditswe na prefe wa Kibungo nafashize abaprefe sinafashize abaminisitiri prefe wari wa Kibungo yandikiye Burgumestre bose ku itariki 13 z'ukwa gatanu 1968 mwumva aho turi 1968 asaba ko mu mashuri y'imyuga bitaga za foyer icyo gihe yari amashuri yakomeye ni nka za leta z'ubu ngubu yego avuga ko bagomba kuvanamo abarimu n'abanyeshuri b'abatutsi abyandika atya sinyisoma yose ndasoma agace gato cyane ati turashaka ko abazasohoka muri iki cyiciro ni ukuvuga abazabarangije yasabaga mu by'ukuri ko abanyeshuri b'abatutsi kazi babirukana Fwaizari amashuri y'abakobwa turashaka ko abazasohoka muri iki cyiciro bazaba ari abahutukazi none nkoherereje aya mazina ugahitamo abahutukazi koko numva yohereje Burgumestre bose urutonde abuza n'amazina yabo bantu n'amazina y'abanyeshuri abasaba kureba ko abatari abahutukazi birukanwa yego ati kandi wasanga bose ari abatutsikazi ukatwandikira vuba tugashaka abandi mwumve prefe yandikiye Burgumestre bose ababwira ati mujye mu mashuri ni murebe uru rutonde nabahaye abo musanga atari abahutukazi mubirukane hanyuma nimusanga bose ari abatutsikazi nabo turabirukana tubasimbuza abandi ibiri mu mabwiriza ya leta niyo mpamvu nabwiye nti urubyiruko ntirujya rwumva uburyo muri 94 babwiye abaturage bati nimwice bakabyemera guhera muri za 60 mwumva yuko iyo ngengabitekerezo bagiye bayibigisha tuje no kubwa Habyarimana ngo mfashe urugero rwo kuri Kayibanda icyo kijyanye no kuvangura kwima abatutsi kwiga Habyarimana we uyu prefet twagarira no guciye mu ijambo uyu prefet yitwa Habiyambere Matias prezida Habyarimana we yabishyize mu mategeko ndetse biba n'umurongo wa politique urenzeho no mu riza discours yavugaga ku mugaragaro nabwo icyo kibazo yakizaga haryo hari nk'ijambo yavuze ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 1982 icyo gihe ni itariki ikomeye kuko u Rwanda rwizihizaga isabukuru y'imyaka 20 rumaze mu bwigenge umva isabukuru y'imyaka 20 ni isabukuru ikomeye cyane yego
Habyarimana rero agaruka ku mpamvu zituma abatutsi batagomba kwiga abivuga atya leta yitaye cyane cyane ku bibazo byerekeye amashuri twabonye ko cyari ko icyo cyari cyarabaye kimwe mu byifuzo bya rubanda rugufi kuva muri 57 cyavugaga nuvuga ko kuva handi kwa manifesti y'abahutu 57 ko basabaga ko abatutsi bigizwe mu mashuri bagabanywa bakavanwamo nicyo Habyarimana yavuze hano agakomeza ati tumaze kubona ubwigenge abategetsi b'u Rwanda basanze ari ngombwa gusubira muri politiki yerekeye uburezi bw'igihugu kwisubiramo politiki nshya igamije mbere na mbere kwigisha no kujijura rubanda nyamwishi politiki nshya igamije mbere na mbere kwigisha no kujijura rubanda nyamwishi aha hararemereye numva ko mu myumvire ya perezida Habyarimana n'ishyaka rya MRND abagomba kwiga nabo bari barisaba rubanda nyamwishi ni ukuvuga abahutu utari muri icyo cyiciro cya rubanda nyamwishi ntabwo agomba kwiga ari nabo bagiye gafika 84% murumva mwumva umurongo igihugu cyarimo ntibareba umunyarwanda w'umuhanga umwana w'umunyarwanda wese ngo yige noneho abahanga bazamurwe bakurikije ubuhanga bwabo arareba gusa icyiciro yise ubwoko nyamwishi ikindi rero gikomeye yego kubuza abatutsi akazi kubima akazi ngo twumvise amashuri n'ubundi utize ntiwabona akazi ariko leta nanone kuva ku gihe cya Kayibanda bashyizeho icyemezo bitaga icyemezo cy'imyitwarire imico n'imyifatire imyitwarire myiza imico n'imyifatire mu gifaransa ngo ni attestation de bonne conduite vie et mœurs icyo cyangombwa umunyarwanda wese yagombaga kugisaba kugira ngo ujye gushaka akazi kugira ngo ujye gukorera ikizami cya permis nta handi washoboraga kugira icyo ujya kwaka serivisi yari yose uterekanye uterekanye indangamuntu n'iki cyemezo cy'uko ufite imico myiza n'imyitwarire iki rero rwose cyabaye igikoresho cyatumye abatutsi babuzwa uburenganzira bwinshi cyane cyane mu kazi nanone ndabahingira rwose zifatika hari nk'urugero rwa nanone mfate prefecture ya Kibungo wa mu prefe nababwiye Matias Habiyambere ibaruwa yanditse ku itariki 18 z'ukwacyenda 1970 ubwo ni nyuma y'imyaka ibiri asohoye y'amabwiriza mbere 1970 18 z'ukwacyenda arayandikira abarugumesiri bose ababwira uburyo bagomba kwitonda mu gutanga icyo cyangombwa icyo cyemezo ko batagomba kugiha uwo ari we wese ndetse akanavuga ati hari n'abatwinjirira bavuye mu mahanga hari impunzi ziza hari abarwanya ishyaka ryacu rya parimehutu muramenye abo bose mubarebe abyandika atya muri uru rwandiko mbandikiye ndashaka kubibutsa ibyo nababwiye ku itariki 7/9 1970 mukanama k'umwihariko twakoranye ubwo arabwira abaminisitiri bose yego gutanga attestation de bonne conduite vie et mœurs bigomba kwitonderwa hamaze kuboneka ibimenyetso byinshi byerekana ko baburugumesiri bamwe batanga icyo cyemezo batabanje kwibaza kugira ngo barebe niba bishoboka guha icyo cyemezo abantu batuye mu mahanga baje gusura amacuti yabo hano aravuga abantu bari barabaye impunzi bagerageza gutahuka bakaza gusaba ibyangombwa by'ubunyarwanda arabwira ababurugumesiri ati abo mubitondere ntimubibahe agakomeza ati no kugiha abantu bafunguwe vuba kandi barafunzwe kuko bifuzaga babuzaga igihugu amahoro barwanya pariti aha muhumve kuvuga ngo bararwanya pariti ni ukuvuga ngo bararwanya ishyaka rya parimehutu pariti ni parimehutu nicyo bivuga yego nuva ko umuntu wese bitiraga ko arwanya parimehutu niyo ataba umututsi nawe ntiyagombaga kubona iki cyangombwa perefe agakomeza ati bwana burugumesiri ugomba kwirinda abaza bagushuka bakubeshya ngo harunaka icyo cyemezo nubona utabyumva neza gisha inama perefe baravuga ati nubona utabyumva neza ushidikanya mbaza nkanjye perefe nzakubwira icyo ugomba gukora menya ko hari abarunari batwihishemo abo bitaga abarunari n'abatutsi muri rusange ariko n'umuhutu wabaga uri mu iryo shyaka rya inari yumva ari ryo rimubereye nawe nyine baramwamaganaga nk'icyitso cyabo yego nk'icyitso cyabo agakomeza ati abo nibo bakujya mu gutwi bakakugira inama bitwaza ko ari inshuti zawe murumva ko muri rusange icyo perefe abwira abarugumesiri abwira ati iki cyemezo mwitonde ntimuzagiha abatutsi ariko n'undi muntu wese mubona ufasha abatutsi ubumva w'inshuti zabo nawe iki cyemezo ntabwo agomba kugihabwa hari rero
Ugore kamwe gato kuri prefecture ya Kibungo sinjya kuri nyinshi ndavuga indi imwe gusa yego ya Gikongoro urumva mvuye iburasirazuba tugeze mu majyepfo kugira ngo bibereke ko ari politique y'igihugu cyose nanone ahangaha umujyanama wa prefect wa Gikongoro niwe abasabaga ibyangombwa babanzaga gucaho we yitwaga Ruhumuriza François nanone yandikira ibaruwa prefect ku itariki 19 z'ukwa 8 1970 yamubwiraga ikibazo cy'umututsi wari waje kwaka ibyangombwa ariko konse akabimwima avuga ko yasanze ari umututsi ati ko nasanze ari umututsi mbona adakwiye kubona iki cyangombwa kuko nta myitwarire myiza afite bivuze ko kuba ari umututsi binajyana no kuba adafite imyitwarire myiza ku myumvire y'uyu dore uko yabyanditse ati bwana prefe mboherereje umuntu witwa Karerangabo Athanase mwene mbaraga na Mukagacinya yavukiye Masagara mu mwaka w'1952 uwo musore arifuza attestation y'imimerere myiza jyewe nasanze ndashobora kuyimuha nasanze adafite ubwitonzi nkurikije umuryango wabo uko wifashe icyakora mugerageze kumwibariza neza n'umututsi arabibibwirira mu nyumvire inyandiko nk'iyo ni inyandiko umujyanama wa perefe mwandikiye ati uyu muturage uyu munyarwanda ntabwo afite imyitwarire myiza gusa kubera ko ari umututsi kubera niyo mpamvu se mwicyangombwa agakomeza indi baruwa nanone ndafata ebyiri gusa iyo ku itariki ya mbere z'ukwa 8 1970 nanone uyu mukonse yandikiye prefe we noneho ni umuntu wari watse icyangombwa ashaka kujya Bugande gusura bene wabo bari barahungiyeyo konse yandikira prefe amubwira ati bwana prefe uwo mugabo witwa Nibizi Sostene ni umututsi akaba yifuza attestation y'ubwitonzi ngo abone passport yo kujya Bugande wumve ko cya cyemezo cyatumaga ubundi cyangwa byose nibabwiye kugira ngo ubone passport byasaba ko werekana iyi attestation y'imyitwarire myiza ati nsanga kumuha attestation y'ubwitonzi ngo nawe asange bene wabi Bugande ntabikora none nguwo ndamwohereje muhaye n'uru rwandiko ngo arubazanire kugira ngo murumva rwose ubu bugome aho bugana uru rwango uko rumeze kubera ko gusa umuntu ari umututsi akimwa icyo cyangombwa turi mu mitegekere y'igihugu icyo gihe ngana rero ku musozo w'iki gice cya mbere yego tugeze mu mwaka ubwo ngubwo ubu nagiye mfata ingero zirebana n'imyaka itandukanye hano icyo ngiye kwereka abadukurikiye nawe n'ukwereka ko hari abataremeraga iyo politiki ndetse harimo n'abakozi ba leta yego bamwe bakagerageza no gufasha abatutsi kugira ngo bahindure ubwoko bakabaha indangamuntu z'ubuhutu kugira ngo baborohereze kuba babona cya cyangombwa no kuba bashaka akazi uwo byagaragaraga ko yabikoze umukozi byagaragaraga ko yabikoze yagiraga ibibazo yego yagiraga ibibazo cyane icya mbere bamwamburaga bya byangombwa yabonye by'ubuhutu icya kabiri n'umukozi wabimuhaye akirukanwa akavanwa ku kazi ndagira ngo mbahingire ebyiri yego muri prefecture ya Kibungo prefe wayo yanditse ibaruwa ku itariki ebyiri z'ukwa mbere 1967 ayandikira ba burugumestre hano oya ndibeshye ni burugumestre wandikiye prefe amubwira ku kibazo cy'umututsi wari warahinduye agira ngo ashaka akazi muri societe yitwaga AIDER AIDER yari societe ishinzwe iterambere ry'abaturage yakoraga hose mu gihugu aramubwira ati bwana prefe mu bakandida wohereje hari umwe mubi wigeze kwirukanwa mu ishuri ry'abarimu ry'igahini none yaje gukora ikizami nta byangombwa akuye muri komine agera naho yita izina ritari rye yise Gasana Jean Bosco kandi yitwa Ruhigira Jerome akubitiraho no kwita umuhutu kandi ari umututsi umututsi nabwo w'umugome nimumubona muzamuhagarike ngibyo ngiyo muri make ubwo simvuze birebire ariko mvuga ati ni umututsi kandi ni umugome nimubona muzamuhagarike ni ukuvuga ntazakurikiza mike akazi yego urugero rundi rero ngiye kubereka ni uburyo nababwiye noneho umukozi wahinduraga icyangombwa bagiye babafasha hari nko muri komine Rusatira noneho ni Butare mu mwaka w'1974 baje kumenyekana ko muri komine Rusatira umuntu wari ushinzwe ibaruwa ry'abaturage nibo batangaga ibyangombwa bitaga agent recenseur yagiye afasha abatutsi akabaha icyangombwa cy'ubuhutu noneho barabimenya prefe burugumestre yabanje kwandikira prefe abimubwira noneho prefe
yandikira wa musekretari wa ushinzwe ibarura amwirukana ku kazi dore uko yamwandikiye niho soreze icyo gicego ati bwana sekretari ngo ni perefu yanditse kubera ko mu mirimo yawe wagiye uhindagura amafishi ku buryo harimo abahinduriwe ubwoko abandi bagahindurirwa imyaka ibyo bikaba byaratumye ibarura ryo muri komine rusatira ripfa ari we biturutseho abo bose n'abandi benshi batanditse mu rwandiko nguhaye nta wamenya niba ari abahutu niba ari abatutsi cyangwa ari abatwa kubera izo mpamvu dusanze utaritaye ku mirimo yawe ahubwo waratumye habaho imanza zerekeye ihindurwa ry'amoko ku mafishi nihutiye kukumenyesha ko wirukanywe ku murimo w'ubusekretari bwa komine rusatira ukaba uhawe preavi y'iminsi 15 guhera tariki 16 z'ukwa 12 1974 ngira ngo rwose murumva uburemere bw'izo politike twarimo y'urwango n'ivangu